God is good. Bantu bakuru turatangiye nyabuna. Saru agace ni 179 nyuma Spice Dana ati siri regular. Ni indirimbo yasabwe na DJ Sano kuva muri Sunrise Studio hariya ku mapariseri, ndetse kamugero cyane DJ Sano na Gapome we Mama Brian na Beni. Agatura kandi abakiriya be bakurikira: Sipiriane uteka kabenzera kwa Kayitesi, Eric uteka imbada goko mana baba, Mushimiye usanga hariya ku mucanga, hari n'uwitwa ngo Ruzayi Mahoro, ndetse barasangwa hariya ku mapariseri uwitwa Ruzayi ndetse na Mahoro. Uwitwa Mandeze nawe kamugeraho cyane na Mama Rugwiza. Abona abakiriya ba DJ Sano hariya muri Sunrise Studio. Ikindi kandi mbibutsa ko DJ Sano afite serivisi z'Irembo, Rwanda Revenue ndetse na sonorisation mu birori bitandukanye. Aya tutangira. Skia Spice Diana ati siri regular. Ngatura DJ Kibwisha mu Nzove uzamutse ku gahanda kajya ku rusengero rw'abadive. Uramusanga muri studio hariya mu nzu acuruza ibikoresho bya electronic bitandukanye. DJ Kibwisha n'amasharijeri koko mana baba. DJ Zone usanga hariya ku Muganza ku Kamonyi nayo kamugero n'abakiriya DJ Zone. Siri regular. Nega Pombe mwiza cyane Spice Diana kuva mu Uganda muri Uganda. Koko mana Spice Diana kwata ati siri regular. DJ Elize usanga hari imbandazi kamugero cyane n'abakiriya be. DJ Follow Irurindo kuri base. DJ Follow DJ Viper muri Star Studio muri Rwego bya Mayange. DJ Viper muri Star Studio. Okay. Abantu mwese mwerere yara kuri Muganza. DJ Elize afite filime kandi nshyashya kandi ku gihe HD. DJ Elize imbandazi.